uyu ni umwanya wo kumva no gusobanukirwa ijambo ry'imana mugezwaho n'umuryango w'amatora ubiteri mu rwanda turashima imana kuri iki cyumweru tariki makumyabiri ukwezi kwa cumi n'abiri bibiri makumyabiri turabasuje mu izina rya Yesu isokristo tunabifuriza amahoro n'imigisha y'imana reka dusangire ijambo ry'imana ry'uno munsi umutwe uravuga uti uw'umwizera ntazakorwa n'isoni umwizera ntazakorwa n'isoni uwo ni yesu kirisito umwizera ntazakorwa n'isoni reka dusome mu rwandiko rwa mbere rwa petero ibice bibiri ku murongo wa kane tukaba tugeze ku murongo w'icumi ni mu mwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku mwana byaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe mubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bw'abatambyi bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'imana ku bwa yesu kirisito kuko mu byanditswe harimo aya magambo ngo dore ndashira muri siyoni ibuye rikomeza imfuruka ryatoranijwe kandi ry'igiciro cyinshi kandi uryizera ntazakorwa n'isoni nuko rero mwebwe ubwo mwizeye muzi ko ari iby'igiciro cyinshi koko naho ku banga kwizera ibuye abubatse ibanze ryo ryahindutse irikomeza imfuruka ni ibuye risitaza ni urutare rugusha basitara ku ijambo ry'imana ntibaryumvire kandi ari bo ryagenewe ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami ishyanga ryera n'abantu imana yaronse kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'abahamagaye ibakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza kera ntimwari ubwoko ariko none muri ubwoko bw'imana kera nti ariko none mwarababariwe aya ni amagambo peter yavuze avuga ku bwa yesu kirisito avuga ko ari ibuye rizima yesu hano bamuvuze nk’ibuye rizima rero iyo bavuze ibuye rizima hano haza igitekerezo cy'inyubako ni uvuga ngo itorero ry'imana ryafashwe hano nk'inyubako ntitubyitiranye n'urusengero rusengeramo kuko itorero ntabwo ari urusengero rw'amabuye nibyo peterashaka kuvuga hano ko itorero rifashwe nk'inyubako ni uvuga ngo amabuye agize inyubako ntabwo ari aya mabuye asanzwe yesu hano afashwe nk'ibuye rikomeza imfuruka hanyuma abakristo bagafatwa nk'amabuye mazima kubera ko yesu nibuye rizima n'abakirisitu ni bazima muri kirisito nabo bahindutse amabuye mazima ngo ni mu mwegere niko twasomye muri petero wa mbere bibiri na cumi na kane ni mu mwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku mwana byatoranijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe mubakwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ibindi batubwira hano rero turabona yuko yesu petero amuvuze nk'ibuye rizima ariko ayo magambo ntabwo yari aya peteropetero amagambo avuga ko yesu ari ibuye aya ni amagambo avugwa no mu isano rya kera petero rero mu mwuka wera yitije amagambo mu isano rya kera kugira ngo agaragaze yuko ayo magambo y'umusaruro rya kera yavugaga yesu kirisito twihuse reka dusume muri Yesaya ibice makumyabiri n'umunani ibihumbi cumi na gatandatu Yesaya twibutse ko yabayeho iminyenyeri umunani imbere ya yesu kirisito nawe yavuze yesu ko ari ibuye aho niho Petero rero yavanye ayo magambo avuga ko yesu ari ibuye rizima aravuga ngo nicyo gitumye umwami Imana ivuga iti dore ndashira muri Siyoni ibuye ry'urufatiro ryageragejwe ibuye rikomeza imfuruka ry'igiciro cyinshi rishikamye cyane kandi uwizera ntazahutiraho mpuru nvana ko yesaya ibi ni ijana umunani imbere ya yesu yahanuye ko yesu kirisito azaba iryo buye rikomeza imfuruka hanyuma Petero avuga ko yesu ari ibuye rizima ryanzwe n'abantu turaza kumva abo bantu bande baryanze hanyuma yesu nawe muri mata yo makumyabiri na rimwe ku murongo wa mirongo itatu na gatatu kuza kuri mirongo ine na gatandatu aravuga iby'iryo buye yivuga ubwe ariko nk'uko bisanzwe yari mu migani abwira abantu bo mu gihe cye uravuga ngo umugani w'abahinzi bimye shebuja imyaka ye mumpve undi mugani ubu ni Yesu wavuga habayeho umuntu wari ufite urugo atera uruzabibu azitiraho urugo ni ukuvuga yari afite mu isambu atera uruzabibu azitiraho uruzitiro acukuramo urwina yubakamo umunara asigamo abahinzi ajya mu kindi gihugu nuko igihe cyo gusarura cyenda kugera atuma abagaragu be ku bahinzi ngo babahe imbuto ze noneho maze abahinzi bafata abagaragu be umwe baramukubita undi baramwica undi bamutera amabuye yongera gutuma abandi bagaragu baruta ba mbere nabo babagirira batyo hanyuma atumaho umwana we ati bazubaha umwana wanjye maze abahinzi babonye umwene shebuja baravugana bati uyu niwe mutware ni muze tumwice ubutware bube ubwacu bagira inama yo kwica umwana we nuko baramufata bamwirukana mu ruzabibu baramwica mbese nyiri uruzabibu naza abo bahinzi azabagenza ati baramusubira bati abo bagome azabarimbura bibi maze uruzabibu arusigemo abandi bahinzi bazajya bamuha imbuto zarwo igihe cyazo Yesu arababaza ati mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka ibyo byavuye ku witeka kandi n'igitangaza mu maso yacu nicyo gitumye mbabwira yuko ubwami bw'imana muzabunyagwa vuga ngo buzanyagwa abo bayuda buhabwe ishyanga rgera imbuto zabwo kandi uzagwiriye azavunagurika ariko uwo rizagwira wese rizamumenagura rimugire ifu abatambye bakuru n'abafarisayo bumvise imigani ye bamenya yuko ari bo avuga bashaka kumufata ariko batinya rubanda kuko bemera bemeraga ko ari umuhanuzi hano yesu kirisito yigisha mu migani avuga ibye ko ari we ryabuye ryahanuwe na esaya ndetse rikaba ryaranahanuwe no muri za buri ijana na cumi n'umunani ku murongo wa makumyabiri na kabiri kugeza kuri makumyabiri na gatatu aho ahose turahasomye kugira ngo mugire icyo gitekerezo cyagutse ku bijyanye n'ibuye rikomeza imfuruka reka dusomeza buri ijana cumi n'umunani ku murongo wa makumyabiri na kabiri makumyabiri na gatatu haravuga ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka ayo niyo magambo yesu yababwiye abo bayuda bayudaho mu gihe cye ariko ni amagambo yari muri za buri kandi za buri zanditswe nk'imyaka igihumbi mbere ya yesu kirisito ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka ibyo byavuye ku witeka kandi ntibitangaza mu maso yacu aya niyo magambo yesu kirisito yakoresheje avugana n'abayahudi bo mu gihe cye ibi rero uyu mugani wa yesu kirisito aravuga ko hari umuntu afite umurima we awuteramo uruzabibu ashyiramo abakozi kugira ngo baruhinge barutunganye hanyuma igihe cyo gusarura nikigera bazamuha imbuto kuri uwo musaruro noneho ngo igihe kigeze yohereza abagaragu be ngo barabakubita bamera nabi yohereza abandi babarutse ubwinshi nabo babageze batyo noneho aribwira ngo nyirizabibu arareba ati nyiri umurima nti ni nohereza umwana wanjye bazamutinya noneho bashobore kumpa muri uwo musaruro noneho umwana aba ati uyu rero niwe samuragwa reka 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 tumufate we tumwice kugira ngo noneho butware kuri uyu mutungo buzabe ubwacu bamusora hanze baramwica yesu rero aravuga ati ntabwo mubari bwasome ngo ibuye ryagawe n'abubatsi ngo ryahindutse irikomeza imfuruka ibuye ya bubatsi banze ryahindutse irikomeza imfuruka ni ukuvuga ngo yesu ariho arababwira ibiri mu byanditswe byabo kuko za buri bara iza buri ijana na cumi n'umunani ku murongo wa makumyabiri makumyabiri na gatatu bari bayifite bayimananye imyaka igihumbi amagambo ya esaya umuntu wizeye esaya bari bayafite bayamaranye imyaka isaga magana arindwi hanyuma yesu arimo arababwira ibyanditswe bafite kugira ngo bayishyurire ko byasohoye mu maso yabo ni gute yesu hano yitwa ibuye rikomeza rifuruka mu myubakire y'ubu abantu ntibashobora kumva icyo bisobanura ibuye rikomeza imfuruka ariko mu myubakire ya kera hari imyubakire aho inzu yari amabuye kuva hasi kugeza ari ugisenge kikaba nacyo ari amabuye noneho hari ibuye rero nk'imyubakire igisenge cyitwa vute mu buryo bwa arshi vute akaba ari amabuye amabuye agerekeranye akaba ari igisenge rero ibuye rero riri hagati iyo rya umuntu yarikuragaho inyubako yose yagwaga hasi iryo niryo ryo ryitwa lapier anguilere ibuye rikomeza imfuruka urumva rero muri iki gihe barimo gushaka kumva icyo aricyo ibuye rikomeza imfuruka kubera ko dufite imisingi ducukura tukubaka na sima tukazamura inkuta ariko muri iyo myubakire aho amabuye agerekanye ku yandi kugeza aho n'igisenge kiba ari amabuye hari ibure ryo hagati yitwa irikomeza imfuruka ngegeye kimwe ni mu bufaransa baranyeretse inyubako nk'iyo baravuga bati iyo abantu benshi iyo basubira ibiriya ntiwumve impamvu bibiri ivuga ko ibuye rikomeza imfuruka ariyesu kirisito ni ukuvuga ngo iri buye riri hagati iyo rivanyweho igisenge cy'amabuye kiragwa n'inkuta z'amabuye yose zikagwa kuko riba ari amabuye agerekeranye ku yandi nta sima bashyira hagati ni ukuvuga ngo uyu mugani Yesu, yaciriye abayuda ba hanyuma abafarisayo bagahita bamenya ko ari bo ariho aravuga ni amagambo dukwiye kumenya no gutahura n'impamvu bahise bamenya ko ari bo avuga kubera iki kubera yuko abafarisayo amaze kubabwira ati ntabwo umubari bwasome yuko ibuye ryagawe n'abubatsi ariryo ryahindutse irikomeza imfuruka kubera ikibahise babimenya ibyo tuhasomye muri mata makumyabiri na rimwe ku murongo wa mirongo itatu na gatatu kugeza ku murongo wa mirongo ine na gatandatu ngo ntimuhari bwasomwe mu byanditswe ngo ibuye abubatsi banze bivuga ngo inzu y'imana mu isano rya kerane israel tufashe ubwoko bw'imana nk'inyubako turabizi ko n'itorero rifite amazina menshi umubiri wa kirisito inzu y'imana peteroli yise inzu y'umwuka amabuye ayubatse akaba ari itiyo ry'abakirisitu abakiriye yesu umwami n'umukiza wacu ariko yesu akaba ari we ibuye rikomeza imfuruka cyangwa mu mvugo ya none niwe fondasiyo niwe musingi kuko umusinga uvuyeho inzu igwa hasi noneho ishagari ya israel rifashwe nk'inyubako hanyuma abubakanaga n'imana nabo nyine byarakaje abatambyi bakuru n'abafarisayo abo ni bo bari bafite umurimo wo kubakana n'imana ubwoko bw'imana ngo bwubakike mu mana abo rero bashatse kubaka birengagije igituma inyubako ikomera ariyo ryabuye rikomeza imfuruka hano rero mu bimenye uruzabibu ni israel babagaraga nyir'uruzabibu yatumye ku bahinzi kugira ngo bamuhe mu mweru cyangwa mu musaruro ni abakozi b'imana imana yakomeje gutuma ku israel ni abahanuzi nabo bose imana yatumye kuri israel kugira ngo ivugane nabo bakanga kubumvira bakica abahanuzi kuko na Yesu yaravuze ngo nabatumyeho abakozi bangi murabica abandi mubatera amabuye abo rero imana yatumaga ku israel ni abahanuzi ni abakozi bayo iyo usomba isano rya kera ryose uraza kubona kenshi imana yatumaga abakozi bayo kugira ngo baburire israel ndetse isano rishya tubona ko n'intumwa za yesu christ icyo bazikoreye ni ukuvuga ngo rero bariya bagaragu batumwe kuri abo bahinzi bagatumurana nyine umuzabibu ni abakozi b'imana n'abahanuzi hanyuma noneho ni igihe kigeze aho turi mu isano rya kera abahanuzi abo imana yagituma ku israel ntibabumvire none igihe kigeze imana ituma umwana wayo ni ukuvuga ngo yesu kirisito yesu kirisito aje rero baravuga bati ahubwo yuti umwice kubera ko niwe afite ubutware kuri uruzabibu ni ukuvuga ngo yesu yaje mu israel nibyo yohana yanditse mu butumwa bwiza bwa yohana mbere ngo yaje mube ariko abe ntabwo bamwakiriye ni uvuga ngo yesu yaraje mu ruzabiburwa se ariyo isirayeri kuko yesu yabanje gutumwa mu isirayeri mbere y'uko ubutumwa bwe buhabwa amahanga hanyuma noneho yesu icyo bamukoreye turakizi Yesu umwe mu bayobora ibice cumi na bitatu kumanuka cumi na kabiri ngo yesu bamusomeye hanze y'umurwa wa rusareremu niho bamwiciye gorogota ni hanze y'umurwa wa rusareremu iyo usomye amabaye burayi cumi na gatatu ku murongo wa cumi na kabiri urabyumva neza icyo bibiliya itubwira hano usomye amabaye burayi ibice cumi na bitatu gice cya nyuma ku murongo wa cumi na kabiri aravuga ngo nicyo cyatumye na yesu ababarizwa inyuma y'irembo ngo ni irembo rya yosalemu kugira ngo yejeshe abantu amaraso ye ni uvuga ngo abayuda yesu bamutwaye hanze y'ururembo rwa Yerusalemu ku gasozi kitwa gorogota aho niho yesu yapfiriye yari waruzuza ubuhanuzi niwe ryabuye bariya bakuru b'abisirayeri abafarisayo n'abatambi baramwanze none wibuye bajya kurijugunya hanze y'ururembogwa ya rusaremu niyo mpamvu yesu atapfiriye muri Yerusalemu ahubwo yapfiriye hanze ya Yerusalemu mu buryo bw'ubuhanuzi bariyo barasoza jambo riri muri za buri ijana cumi n'umunani twasomye ku murongo wa makumyabiri na kabiri makumyabiri na gatatu bariyo barasoza yesaya ibice makumyabiri n'umunani ku mirongo cumi na gatandatu avuga ko ibuye ryanzwe n'abubatsi abo bitwaga ko aribo bafite umurimo w'imana muri israel abatambi abafarisayo abo bitwaga ko aribo bakwiye kwigisha ubwoko bw'imana inzira z'imana abo ni bo bubatsi bavugwa hano mu buryo bw'ijambo ry'imana mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'ubuhanuzi yesu aje rero usibye aho b'imana ziba mu rya kera bagiye bamerera nabi bamwe bakabica turazi nka zakariya yesu yavuze ko yiciwe hagati y'urusenge n'igicaniro birumvikana ko abo ni bo bafashe ingamba zo kwicisha yesu kubera yuko nta ntawe ubasha bafite kwica umuntu mu gihe abaroma ari we abatekaga isi nibo bamuhaye pirato kugira ngo amucire urubanza noneho basohoze ijambo ry'imana tumva hano niyo ngo yesu ntabwo yagambaniwe n'ubwoko bwa israel rubanda yesu yagambaniwe n'abakuru b'ubwoko bwa israel yagambaniwe n'abatambye buka yohana avuga ngo bakora inama icyo gihe umutamyi mukuru yitwa kayafa hanyuma kayafu aravuga ati ni mubona ko ari ibyiza ko umuntu umwe apfa aho kugira ngo ishanga ryose ririmbuke avuga ngo ibyo ntabwo yayivugaga bwe ngo arimo arahanura ko yesu akwiye gupfa kuvuga abantu kugira ngo acungure abantu murumva rero ko yesu aravugana mu mugani ariko bariya bari bagenewe ubuganiye barabyumvise igihe yakomozaga ku ijambo bafite mu gitabo cyabo muri bibiri yabo muri tora yabo mu mategeko yabo bari bafite ayo magambo twumvise muri za buri cumi n'umunani ku bihumbi makumyabiri makumyabiri na gatatu bari bafite amagambo y'imana avugwa muri iyo saha makumyabiri n'umunani cumi na gatandatu noneho yesu baramwanga ndetse baramwica bamwicira hanze y'uruzabibu kuba baramusuye hanze ya rusare mu buryo bw'umwuka bivuga ngo bamutwaye hanze y'ubwoko bw'imana bivuga ngo rero bariya batambyi bariya bafarisayo abo ni nibo nyir'uruzabibu yari yasigaye uruzabibu rwe hanyuma umwana aje bamaze kugira nabi abantu b’Imana ari aribo babagaragu umwana ubwo rero nyir'ubwitaraza ari we yesu kirisito none we bajya bafata gahunda yo kumwica baramwica none yesu urabwo ati ntago murasoma mu byanditswe byera ntago murasoma amatekwa yanyu yuko ibuye ryagawe n'abubatsi ryahindutse irikomeza imfuruka ni ukuvuga ngo nubwo banze yesu ariko imana yari yatoranije yuko yesu niwe buye rizakomeza imfuruka y'inzu nshasha yendaga kubakwa aryo torero rya kirisito ni ukuvuga ngo yesu kubambwa kwe uva kwe no kuzuka kwe yesu yahindutse ibuye rikomeza imfuruka y'inzu y'imana mu mwuka aryo torero rya kirisito aryo na petero tumvise avuga yuko tumwegere yesu kirisito ngo ibuye ry'ubugingo ngo ryanzwe n'abantu ryanzwe n'abayuda ryanzwe n'abakuru b'abayuda ryanzwe n'abatambye n'abafarisayo abayuda bavuze ngo ni abambwe baramwanze hanyuma ngo ariko ngo iyoboye ryaratoranijwe n'imana n'iry'igiciro ngo ryahindutse irikomeza imfuruka ryahindutse umusingi wubatsweho inzu y'imana yari iryo torero ry'imana nzima ibyo rero abayibuza ntabwo babitahuye yuko mu kwica yesu bariho barasoza ubuhano ko mu kumwanga byatumye aba urufatiro rw'inzu y'imana mu mwuka izasengerwamo n'abantu uwo yose n'indimi zose n'amoko yose abari mu bihe byose n'ibirere bine by'isi yesu rero ngo niwe buyi ngo jya ubugingo n'abantu aba n'abatambyi bararyanze Abayuda mu gihe cye bararyanze ngo ntabwo ari we mesiyah twari dutegereje ngo ariko imbere y'imana iryo banze ari urwo rufatiro rw'inzu y'imana mu isano rishya ngo ryatoranijwe n'igiciro cyinshi nibaza ko kugeza aho umaze kumva icyo ibuye rikomeza imfuruka rivuga iyi ni piere la rapierre angirerire icyo ari cyo mu nyubako nk'izo navuze iyo rivuyeho inyubako iragwa ni ukuvuga ngo uyu munsi rero mu nyubako za none kwa ngo ubyumve tuvuga ko ari umusingi kuko umusingi uyu munsi niyo ifashe inzu yesu rero niwe fondasiyo usomye muri iyo saha yaravuga ngo nshize isiyoni umusingi ibyo ry'ifatizo hareruruya yesu niwe buye ry'ifatizo yesu ni umusingi imana yashizeho na paul arayivuga mu rwandiko yandikiye abakolindo aravuga ngo nta rundi rufatiro rukwiye gushyirwaho atari ataruguha rundi rwashyizweho yesu christ umwana w'imana nzima ngo hanyuma umuntu wese ahamagare kubaka kuri urwo rufatizo kuri uwo musingi we ariko umuntu wese yitonde arebe neza uko yubaka kuko abantu benshi bubaka kuri urwo rufatiro bubakisha ibintu bitandukanye amabuye y'agaciro ibyatsi n'ibindi ibiti n'ibindi ibi n'ibindi none uyu munsi imana ishobora kukubwira iri jambo ari ariryo petero yavuze ariko rikaba yaravuzwe n'umwana uziye isaya ndetse rikavugwa no muri za buri rero iri jambo niri ukwiye nirya twasomye twe kumenya aravuga ngo ni mu mwegere niwe buhererezima ryanzwe n'abantu twamaze kuvuga abantu bari bo ni Abayuda n’abakuru babo muri icyo gihe ngo ariko ku mwana byaratoranijwe riba iry'igiciro cyinshi bari bazi ko mu kubamba yesu ibye birangiye ariko ntibamenye yuko ahubwo hagera hatangira inyubako y'imana mu buryo bw'umwuka noneho igizwe n'amabuye menshi ari bo bantu b'amahanga yose n'indimi zose n'amoko yose bazizera umwami yesu kirisito buye by'ubugingo ngo dore umwegere niwe buye rizima ryanzwe n'abantu ariko ku mwana agira atoranijwe riba iry'igiciro cyinshi namwe muntu nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka n'ubwoko bwera bwo gutamba ibitambo by'umwuka bishimwa n'imana ku bwa yesu kirisito ngo kuko mu byanditswe harimo aya magambo ngo dore ndashira muri siyoni ibuye rikomeza imfuruka hareru ya byatoranijwe kandi n'igiciro cyinshi kandi uryizera na za kogo nisoni hano rero petero aravuga ngo imana yavuze yuko ishize isiyoni ishyize isiyoni ibuye rikomeza imfuruka ubushize twavuze ko turi abana b'isiyoni ko siyoni ari indi zina rya i kandi siyoni ikaba ari izina ry'ubwoko bw'imana ntitufatire ubwoko bw'imana bwo mu isano rishya nk'itorero rya kirisito tukarifata nk'inyubako ni uvuga ngo yesu niwe rufatiro rw'isiyoni siyoni rero uno munsi ni inzu y'imana n'itorero ry'imana tubakitse kuri yesu kirisito niwe fondasiyo niwe fondemant niwo musingi w'imana uwo musingi ni imana yawushyizeho na niyo mpamvu iyo wubatse kuri urwo rufatiro rwashyizweho n'imana rutashyizweho n'abakuru b'idini ry’abayuda ry'abayudautashyizeho n'abanyabwenge runaka uwo musingi washyizeho n'imana nzima ntabwo ushobora kuzakorwa n'isoni ibi biratubwira ngo iryo zina rya yesu kirisito ni umusingi washyizweho n'imana kugira ngo umuntu wese ntabwo ari ubwoko bw'imwe mu isano rya kegisi Abayuda. umuntu wese wo mu ndimi zose n'amahanga yose n'amoko yose iyo yubatse kuri urwo rufatiro akubakaho ubuzima bwe akizera ko yesu kirisito ari umwana w'imana nzima ari wo mucunguzi w'isi ari wo wahannuwe kuva mu ngobyi ya edeni ko azabyagwa n'umugore akaza kumena umutwe we ya nzoka ya kera ari yo akamenagura ubutware n'imbaraga ze hanyuma uwo muntu azizera izina rya yesu akizera nyiraryo uwo ariwe akamumenya neza hanyuma ubuzima bw'ibyiringiro bye akabyubaka kuri uwo yesu kirisito ngo azaba nk'umuntu yubatse ku rufatiro rutabasha kunyeganyezwa n'ikintu na kimwe n'imbaraga na zimwe nta na kimwe mu isi munsi y'isi no mu ijuru gishobora kunyeganyeza icubatswe ku rufatiro rwashyizeho n'imana nzima urufatiro imana yashyizeho ntabwo ari idini abantu benshi rurababaje bubatse ku mazina madini yabo na niyo mpamvu uzumva aba biri dini batemeranya n'irya dini bakarwana intambara zikabintambara ndetse no mu matorero ya gikirisitu kubera inyigishirize mibi abantu bashaka kwikururaho ngo bayoboke nibamenye ko twese twahamagaye kuba ba yesu kirisito umukozi w'imana w'ukuri ntabwo yikuriraho abantu ahubwo aba yesu kirisito kugira ngo bamwubakeho uko n'iwe buye rikomeza imfuruka n'iwe buye ryatoranijwe n'imana nzima uyu munsi rero birababaje kubera ko abantu benshi ntabwo bazi ko urufatiro bakwiye kubaka ubuzima bwabo ari yesu kirisito umwana w'imana nzima bubaka ku mazina y'abantu abandi bakubaka ku mazina ya madini yabo y'amatorero yabo niyo mpamvu hari ibice mu bantu bitwa ko bizera yesu kristo ukibaza nimba hariho ba Yesu kristo bangahe ba bamesiya bangahe kuko mesiya mu gihe giheuryo wasizwa amavuta ngo aze gucungura abantu niwe kristo mu kigiriki none uyu munsi nkuko pawulo yabaije ai korinto ngo ese ngo kristo yarigabanijemo ibice uko bamwe bavuga ngo twebwe turi abakirisito abandi turi abapawuru abandi turi petero uyu munsi rero abantu benshi bagaragaza ubwana mu myizerere yabo kuko bubatse ku bantu ku mazina y'abantu twebwe turi abakanaka umukozi runaka aposo runaka umuhanuzi runaka izina ry'itoro runaka ibyo byose ni umusenyi wubatseho niwubaka ku mazina ayo ari yo yose nubwo yaba amazina y'ibyamamare ku isi bibiri kuvuga ko wubatse ku musenyi inzu yawe izasenyuka igihe kigeze niwubaka ku idini ryawe ku mazina y'amatorero yacu ku mazina y'amatorero yanyu niwubaka ku mazina y'abantu ukubaka ku mazina y'amatorero n'amadini bibiri kubwira ko wubatse ku musenyi kuko imana ntabwo yashyizeho amabuye atatu kuko ibuye buye rikomeza imfuruka nababwiye mu myubakire ya kera ni rimwe niryo amabuye yose agize inzu ashamikiyeho iryo buye rikomeza imfuruka ni yesu kirisita umwana w'imana nzima na yesu yabivuze muri uwo mugani w’abahinzi yuko nyiruza biyatumye umwana we w'ikinege nawe bo baramwica ari we yesu kirisita basoza ubuhanuzi. none uyu munsi ijambo ry'umwana rirakubwira ngo nushaka kutazakorwa n'isoni mu gihe cya none n'igihe kizaza ninyuma y'urupfu ukwiye kureba neza uru urufatiro wubatseho ukwizera kwawe n'ibyiringiro byawe va kubaka ku bantu reka kubaka ku mazina y'abantu reka kubaka ku mazina y'amatororo n'amadini wubaka ku rufatiro nyarwo urwo rufatiro ni jambo bibiri ivuga muri za buriya cumi n'umunani twamaze gusoma ku murongo wa makumyabiri na kabiri makumyabiri na gatatu tubasomye muri iya saa makumyabiri n'umunani cumi na gatandatu twumvise ko petero yarigarutseho twumvise ko ubwe yabivuze mu buryo bw'umugani ariko aza kubabwira ngo ntabwo mwasomye ngo ibuye ryahagawe n'abubatsi ngo niyo ryahindutse irikomeza imfuruka ngo bibe byaturutse kuwiteka ngo igitangaza none uyu munsi satani yayobeje abantu abantu bari mu buyobe abantu bakurikira abantu bakawubakaho ibyiringiro byabo bakawubakaho ukwizera kwabo cyangwa bagahinduka abanyedini bamwe bakitwa ko ari n'abarokore ariko ntibazi n'uburokore icyo ari cyo uyu munsi imana irakubwira ngo garuka ku rufatiro nta rundi rufatiro rwashyizweho ni urufatiro rumwe gusa ni yesu kirisito umwana w'imana nzima ubakaho twese turi amabuye muri iyo nzu amabuye y'ubugingo ariko yose yubatswe ku rufatiro ibuye rikomeza imfuruka ni yesu kirisito wawe na za uyu munsi rero abantu bamwe barigize amabuye akomeza imfuruka barigize amabuye y'imfatizo niyo mpamvu abantu rero barashukwa bakabubakaho ugasanga rero bakirisi ubariciyemo ibice ngo twebwe turaba abandi turaba ibyo byose nta gaciro bifite mu maso y'imana na niyo mpamvu intambara turwana ntabwo ari zo paul mu buzima bwe ageze ku musozi w'urugendo rwe yandikira timoteo mu rwandiko rwa kabiri ibice bine aravuga ngo narwanya intambara nziza ndashoje urugendo narinze kwizera none bumwambike ikambagira ry’ubugingo, ikamba uko gukiranuka. none uyu munsi abantu barwana intambara zitari zo iyi ntambara nziza paul yarwanyen'intambara yo guhamagara abantu kubaka ku rufatiro nyarwo ntiwubake ku idini ry'abayuda nibubake ku madini y'igipagani niwubake ku ubwenge bw'abantu za filozofi, ahubwo bubake ku rufatiro rwashyizeho na rurema urwo rufatiro ni yesu kirisitu umwana w'imana nzima uyu munsi wubatse kuri iki kimwe n'indatatu nuruwe rufatiro wubatse ukwizera kwawe wubatse ku idini ryawe wubatse ku mazina y'abakozi b'imana runaka cyangwa n’imba abiyita abakozi b'imana wubatse ku buhe bwenge ibi biratubwira hano ngo urufatiro ni rumwe gusa nimba tudashaka kuzakorwa n'isoni tukwiye kubaka ku rufatiro rwashyizeho n'imana urwo rufatiro ni yesu kirisito w'umwana w'imana nzima niwe yiswe ibuye rikomeza imfuruka ibuye ry'ubugingo ndasoje nkubwira ni nta n'umwe mu bantu bubase kuri urwo rufatiro yigeze akorwa n'isoni haba mu gihe cy'ubuzima bwabo ibyo banyuzemo byose nubwo byaba bibi byabaye bibi bamwe nkaba paul banyuze mu ntambara zikomeye ndetse barangiza nkaba martin paul bivugwa ko yaciye umutwe ku ngoma ya nero umwami w'abaroma peteroubamubambwabamucuritse niko tradisi ivuga niko amakuru yandi avuga ntabwo ari muri bibiliya usibye ko Petero yashyira mu rwego igihe kizageraho uzarambura amaboko uwundi akagukenyeza ngo arebamenyekanishe urupfu azapfa kugira ngo aheshe Shebuja icyubahiro umwami we ari we yesu kirisito nubwo imfu zabo zabaye nk'uko tubisoma ariko barangije nk'intwari uyu munsi bategereje ikamba ry'ubugingo ikamba ry'ubwiza nta muntu n'umwe yubatse by'ukuri kuri urwo rufatiro yigeze akorwa n'isoni uyu munsi rero nimba ushaka ko utazakorwa n'isoni reba urufatiro uri urubakaho ubuzima bwawe reba umusingi wubakaho ubuzima bwawe kugira ngo ntuza ntuzakogwe n'isoni igihe ntikigera reka dusenge imana nkuramubi turagushima kuri iri jambo ubashyishe buri muntu wese gusobanukirwa aya magambo Abayuda babwiwe, igihe yese uri muri iyi si, ndetse amaze kubabwira ijambo riri muri za buri bahise batabura ko aribo abwira ko ari bo bubatsi banze yesu kirisito bagashaka kubaka umurimo w'imana yesu atarimo hanyuma yesu ababwira umugani nk'uko babitahuye ko ari we abwira abatambye n'abafarisayo reka mwami n'abantu bo mu gihe cyacu batahure yuko ntabwo bashobora kubaka ku kindi cyose bashobora kubaka atari kuri yesu kirisito w'umwana w'imana nzima ntibazakorwe n'isoni ubumura amaso abantu umwami bamenye ko ntiwubake ahandi ni ku musenyi igenikire bazakorwa n'isoni ariko wubatse kuri yesu kirisito ibuye rikomeza imfuruka ryatoranijwe n'imana ry'igiciro ryageragejwe ntabwo azigara akorwa n'isoni mu gihe cya none n'igihe kizaza mu izina rya yesu amen ukeneye kurushaho gusobanukirwa urifuza inama waduhamagara 0.784 26 18 00 دته 0.788 46 00 55 چنګوا کټواندیکرا کورېفو @bitschaces akadomu net